Natubwire urubavu rwawe. By'ukuri. Ni igiki cyatumaga mwiruka kuriya? Sinzi uransubiza muri mwe. Yego, nawe ubukwe bwawe wari wabutashye kuri uriya muvuduko, nawe wari uhari. Mwari mumaze igihe kingana gite mumenyanye? Nyamushanya twari tumazemo umwaka tumenyanye. Ah, umwana, ariko ntago ndabona chéri we amutamika, ntago ndabona chéri we amutamika kandi yagakwiye kubikora aha. Uretse ndebe ibyo nduzi. Bo baracyasa. Wumva ari nde wapfa mbere hagati yawe nawe? Eh? Yenda nuko atari icyo umuntu yiha, ariko nanone Nta muntu ujya unsigira amafaranga yo gukererwa. Kandi n'icyo gihe twari kumwe. Ye, bimeze bite? Si mwe mwanyoheje ngo tuzasure wa mugeni wabaye hit ku isi hose? Ubu ngubu noneho tugiyeyo. Sha, ni kure, mbega inzira mbi, mbega inzira mbi we! Ubu mo turajyayo, ni ahantu kure cyane, ariko kandi tugomba kugerayo tukabasanga aho bari mu kwa buki, tukababereka, tukaganira nabo uko byaba bimeze kose. Ubu ndi mu nzira, nanjye nafashe urugendo, nta guhumbya, nta kureba hirya ngo ntakore impanuka, mpaka ngeze kuri ba bageni bacu bakatubwira uko bimeze. Mu nzira byari byiza, nagendaga mpurana n'inka, nageze aho abana bari kuragira inka, mbona bimeze neza. Ni mu cyaro rwose kimeze neza. Murabona izo nka we, mukunda amata. Inka zari zimeze fresh, ariko sinacika intege, ndakomeza mfata urugendo. Naje kugera ahantu hari amazi menshi menshi menshi, afite umuvuduko udasanzwe, ari gukubita kubita kubita, maze ndumirwa. Nyuma yo kureba aya mazi umuvuduko afite, nakomeje urugendo rwanjye, ndavuga nti n'ubundi gahunda ni imwe, gahunda ni ukugera ku bageni babaye hit, abageni bagenze kilometero nari nababwiye 8, ubu nibwo namenye ahubwo ko ari kilometero zigeza muri 20 na. Nageze ahantu hari ikiraro mu kirere, ikiraro kimeze nka bya bindi biba muri Nyungwe, ndavuga nta hantu sinshobora kuhaca kino kiraro ntagifirimye kabisa. Ubwo kandi niko nagendaga mvugana n'abageni kuri telefone, ngiye kubona mbona mbabonye imbere yanjye, kuko bazaga banyobora, nagendaga banyobora, mba ndababonye baje kunyakira kugira ngo banjyane mu rugo iwabo. Sha, bari bakeye nzu, bari mu rukundo, ye baba we! Ubwo kandi nanjye nyuma yo kubasuhuza twihuta cyane, bahise banjyana mu rugo rushya rwabo, aho bari, aho bubatse, aho bari gukorera ukwezi kwa buki. Dore naho ngaho, aho turi ku marembo, abo ni abaturanyi, aho turi ku marembo, iyo ni inzu yabo, inzu babamo, inzu bakundaniyemo, inzu bazabamo cyangwa se biberamo. Ayo ni amatafari, baracyubaka ibipangu kugira ngo inzu bayagure. Ubwo kandi niko bagumaga bantembereza aho ngaho mu rugo iwabo, ariko tugenda tuganira ibintu bike bike muraza kumva mu kanya, maze barantembereza koko, banyereka imisozi buriye bajya gusezerana, bagira bate, maze nanjye ndangije ndirebera ko nk'ibisanzwe ubundi njye ntago njya ninzamo. Bahise bampa akaribumba, ndinjiye. Mu kwinjira, wow, ngezemo nsanga bari kunywa, nsanga hari abantu benshi bari kwinywera ubushera, biteretse utubido bari kutunywa, abandi hagati basizemo indobo irimo imikenke myinshi, buri wese ari kuza agasomaho. Bahise banyibutsa umuco wa kera rwose, ukuntu basomaga basize nk'ikibindi hagati aho buri wese aza agasoma. Hari abantu benshi bateranye, maze bishimira kumbona mu maso yabo, maze nanjye ubwo mba ndahageze, ntangira kubaganiza, abagabo, abagore, maze nanjye banyihera umukenke, ndabanza nisomeraho. Batujyana mu muhango. Bo baracyasa. Bihuta cyane bahise bampitishamo hagati ya fanta ndetse n'ubushera. Ndababwira nti: "Ntago mperutse kunywa ubushera, nimunyihera ubushera barirwo ninywera." Maze madamu Mugeni aba aragiye ankubise igikombe cy'ubushera. Dore murabona ko ngifite. Ndangije ndabanza ubushera ndabugotomera koko, maze ako gakombe maze kugacagasa, ndangije mbona kugira icyo mvuga. Ntaragira icyo mvuga, nagiye guhita mbona ako kanya bahise bazana ibyo kurya, ifiriti itetse neza rwose n'imboga zitetse neza. Barabanza baratubwira bati: "Nimumanze murye, nimumanze mwice icyo bita isari, maze ubundi tubone kuganira." Ubwo nanjye nahise mfata urusahani, ndatangira ndarwataka. Dore ngewe ibyanjye nanjye ngibi rwose, ifiriti imeze neza. Ndabona chéri we amutamika, ntabwo ndabona chéri we amutamika kandi yagakwiye kubikora. Aha, wow, umugabo nawe. Ubwo niko twakumye kugenda tuguma tuganira, turya, tuganira, abanywa. Urabona umusaza aho ngaho afite akabido ari kwinywera ubushera bwe rwose, abandi bafite amasahani bari kurya, tugenda tuganira gake. Ubwo abageni bari batarabona umwanya uhagije kugira ngo ubundi twicare tuganire. Mu kanya gato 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 cyane nibwo noneho tugiye kuganira n'abageni bacu, bakatubwira event, bakatubwira kiriya gihe cyabo ukuntu byari bimeze. Ubu ni pasiteri nawe twari turi gusangira, nawe ari kwirira. Murabibona ko twari twishimye twese, turi kwinywera kandi turi kwirira. Reka nongere mbasuhuze, Banyarwanda, Banyarwandakazi, nizere ko mumeze fresh. Nitwa Eric Radu nk'ibisanzwe. Ideni cyangwa se isezerano ni nk'umwenda nk'uko nababwiye. Rero narabibabwiye nti tugomba gusura ba bageni bacu. Abageni nababwiye bagenze ibirometero byinshi, ni ukuri bakagenda ibirometero, ariko bakavuga bati tugomba gusohoza isezerano, bakanga kumva ko bashobora kubana bitanyuze imbere y'Imana cyangwa se imbere y'amategeko. Nk'uko mureba rero imbere yacu turi kumwe n'abageni, bari mu kwezi kwa buki, barishimye, bameze neza, murabona ko banezerewe cyane. Twagiriwe umugisha udasanzwe ubwo twageraga mu rugo rw'aba bageni bombi, twaje gusanga hari n'umwe mu bapasiteri babasezeranije muri rwa rusengero rumwe naberetse muri ya videwo yabanje. Nawe murabona ku ruhande umusaza umeze neza cyane, umusaza wishimye, umusaza udafite ikibazo na kimwe. Ubu rero twahageze nk'uko mubibona, turi ahantu nanjye ubwanjye ewana ntabwo nahasobanura. Harya hano ni hehe? Hano ni mu mudugudu wa Naruka, mu kagari ka Kamegeri, umurenge wa Kamegeri, akarere ka Nyamagabe. Yes, umudugudu wa Ntaruka, akagari ka Kamegeri, umurenge wa Kamegeri, muri Nyamagabe, mu karere ka Nyamagabe. Yes. Hano hari abavandimwe babasuye. Mzee, amakuru yawe se? Amakuru yanjye ni meza. Mwaje gusura abageni? Aje gusura abageni bacu. Yego. Ku rundi ruhande hari umusore nawe mwiza cyane wiyambariye umupira w'ingofero. Umusore, bite? Amakuru ni meza. Meze neza. Amakuru ni sawa. Nawe waje gusura abageni? Iyi ni grand frère wanjye. Ni mukuru wawe. Okay, byiza cyane. Hepfo ku rundi ruhande hari umumama wishimye ari kumwe n'akana ke. Mumeze mute mwebwe? Natwe turishimye. Tunejejwe n'aba bageni bacu n'abaturanyi bacu. Shimye Imana ko yabanye natwe ikatunda no mu bukwe bwabo. Yego, nawe ubukwe bwabo wari wabutashye? Iyi nayo ntabwo. Kuri uriya muvuduko nawe wari uhari? Nari ndimo ryose. Ikibazo cya mbere cy'amatsiko rero jyewe nahita mbabaza, cyangwa se natumwe na bamwe mu barebye videwo zanyu, bambajije bati: "Ni igiki cyatumaga mwiruka kuriya?" Sinzi uransubiza muri mwe. Reka duhere ku mugabo n'umugore aratubwira. Icyatumaga twirukanka, urabona urugendo rwari rurerure, kuva gusaba hari aka Kamegeri, nabwo tukajya ku Karambi, tukagaruka tugaca mu kagari ka Rususa, duciye no muri Huye, mu murenge wa Maraba nabwo twanyuzemwo. Ni urugendo ruba rutoroshye. Noneho no kugera hano, kugira ngo n'abakwe bagire igihe basubirire iwabo w'umukobwa, ntabwo byari byoroshye. Ubwo rero niyo mpamvu twirukankana. Okay, niyo mpamvu mwirukankaga. Hari bamwe mu babaherekeje batubwiye ngo muri gutinya ngo amafaranga ngo muri buze gucibwa ngo n'itorero mwari busezeraniremo, ariko sinzi ibyo bintu niba ari byo. Hano ndabona pasiteri wanyu ahari, nagira ngo pasiteri atubwire koko hari abantu babiri. Bambwiye ko muri kwirukanka kugira ngo mudacibwa amafaranga 15,000. Pastor, nibyo koko mwari bubace 15? Ibyo ngibyo ntabwo ari ukuri, ko mu itorero, mu matorero amwe n'amwe, ibyo bintu bibaho, bakaba koko basika amafaranga, bakererwa ntibayasubizwe. Ariko ngewe ntabwo ubwo buryo njya mbukoresha. Aba ni abana bacu, tuba turimo tubakorera ubukwe nyine kugira ngo nabo bishime, kandi nta ruhare rwo gukererwa baba babigizemo. Ntawe ujya unsigira amafaranga rero y'ubukererwe. Ndetse ubu nakubwira ngo koko ndi umusaza, ngeze no mu kigero cy'izabukuru, kandi maze imyaka irenga 25 mu murimo, nta muntu ujya unsigira amafaranga y'ubukererwe. Kandi n'icyo gihe twari kumwe, twagiye kubasabira, tujyana gushyingirana. Ubwo rero ntabwo umuntu mwaba mwaruhanye gutyo ngo ujye no kumuca amafaranga. Birumvikana. Ntibishoboka. Ntabwo bishoboka kabisa. Ya, abantu benshi bari kuvuga kuri buriya bukwe bwanyu, barabwishimiye mu by'ukuri, baravuze bati nta bukwe bwiza nka buriya. Hari n'abavuze ati hari amakwe muri Kigali, amamodoka ataha ugasanga hafi y'aho ubukwe bwabereye ni imodoka nyinshi zihaparitse, ariko ugasanga ntibarambanye. Abantu benshi rero bari kuvuga bati ubukwe nk'ubu nibwo buramba. Ibintu bari kuvuga mwebwe murumva ari byo? Natubwire urubavu rwawe. By'ukuri ubukwe bwacu bwaranshimishije cyane, ntabwo mwabyumva. Njye narabikunze, nshima n'Imana. Ariko ntabwo ari uko yenda ubukwe urugo rwaramba ari uko ruba ari uko ari ubukwe buba bwatashywe n'abantu benshi. Icya mbere ni urukundo, bigaterwa n'ukuntu mubanye n'ubwumvikane. Yego. Ako Francis, uyu musheri wawe mumaze igihe mwari mumaze igihe kingana gite mumenyanye? Uyu mushanyi twari tumaze nk'umwaka tumenyanye. Ah, umwaka wose mwari mukundanye, muri kwigana imico. Mba neza. None ubu mugiye kwibanira burundu. Burundu. Uba wumva Imana iramutse ibahaye nk'uburenganzira cyangwa se bwo guhitamo uzagenda mbere, urabizi ko twese tuzapfa byanga bikunda, wumva ari nde wapfa mbere hagati yawe nawe? Yewe. Yenda nuko atari icyo umuntu yiha, ariko nanone kuvuga ngo aragiye ndasigaye cyangwa se ndagiye nawe arasigaye, ni ikindi kibazo. Ubwo muri make se ntabwo ushaka ko musigana? Reka twibarize umusore we, ubwo wasanga hari uko abyumva. Niko Viate, wowe urumva byagenda bite? Bibaye byiza twajyana. Yego. Hanyuma rero ntibibaye byiza, muhawe amahitamo. Amahitamo. Abanza. Wewe abanza. Ariko nibyo akwiye kubanza kugira ngo mama w'abana anasigara abitaho. Aho kugira ngo abana basigarane na se, buriya ntibasigarana na mama wabo. Nibyo Viateur yiyemeje ko agomba kubanza, cyangwa se aribyo yahitamo biramutse bigenze gutyo. Ni ukuri nishimiye kubana namwe muri uru rugo rwanyu rushyashya, nishimiye kuba ndi kumwe n'abageni twari turi kumwe mu bukwe bwanyu, nubwo mutari mwantumiye nkitumira, ariko nyuma twaje kumenyana birambuye, noneho mwanantumiye no mu rugo rwanyu, nabyishimiye. Ndetse n'abantu benshi bo ku Dushya Kingdom bari bambwiye ngo nzabasure mbabereke muri mu kwa buki, mumeze neza, mwishimye nka gutya mumeze. Ririya joro ko wari wananiwe, iyo haza umujura akabiba, wari bumenye ko babibye nijoro? Ntabwo twari kumenya ko batwibye, ariko uko biri kose twaragerageje, kuko buriya akenshi urugo rw'abageni ruraramo abantu. Twaragerageje uko biri kose, nubwo twari twananiwe turirinda, tuba maso. Mwaragerageje muba maso. Ubwo abareba video bumvisha icyo nshatse kuvuga, babyumvishe kabisa. Mwaririnze kabisa. Mwagenze buriya kilometero ugereranyije nka zingahe kuva aho mwagiye gusabira kugera ku Karambi mukanagaruka hano mu rugo rwanyu rushya rw'abageni? Ugereranije, ushobora kutazimenya ariko wagereranya. Kilometero. Kuva hano mu rugo aho twaturutse tujya gusaba iwabo w'umukobwa, naho ubwabo ntihabuzeho kilometero 6 pate. Kilometero 6? Kilometero 6 kuva hano ujya iwabo w'umukobwa. Iwabo w'umukobwa. Kuva n'iwabo w'umukobwa ujya ku Karambi nabwo ntihaburamo izindi nk'umunani. Ufate nanone nawe wahabonye. Yego. Noneho kugaruka ku rusengero ugaca hariya muri Mara uriya muhanda wose. Yego. Ukagera hano mu kagari ka Rususa mu murenge wa Kamegeri. Yego. Ugafatana hano mu kagari ka Kamegeri. Ya. Urugendo rukomeye. Uzi yuko hashobora kuba hari ibirometero bigeze kuri 30 cyangwa se hagati y'ibirometero 25 na 30. Urwo rugendo rungana no kuva i Nyamagabe ujya Huye. Twaraharenze. Kuva hano ukajya gusaba, ukava gusaba ukajya gushyingirwa, ukava gushyingirwa ukagaruka hano kugera i Nyamagabe, nako i Maraba haba ariho hafi. Hano ni kure cyane. Yewe. Byari birenze. Ni ukuri mwakoze urugendo kabisa. Kuki mwahisemo kugenda n'amaguru kuriya? Ntabwo ari uko twabihisemwo, ahubwo nyine ni ubushobozi. Yego. Ubushobozi mu mufuka, urabyumva, nta mafaranga twari dufite ngo turakodesha imodoka. Birumvikana. Hari uburyo bubiri butuma wenda ari ukubahisemo. Yego. Icya mbere ni uko turi mu misozi iteye nabi. Yego. Kuva hano kugera aho basabira nta modoka yahanyura, bisaba kongera kuzenguruka, ukajya kuzenguruka i Nyamagabe ukongera ukabona kugera aho basabira. Ayo mafaranga rero yo gukodesha imodoka ntiwayabona. Yego. Ikindi no kuva aho basabira kujya aho bashyingirirwa byakongera gusaba kuzanyura mu mirenge ya za Gasaka, ukazenguruka i Nyamagabe ukagera. Kereka rero iyo tugira urusengero rufunguye, kuko mu murenge wa Kamegeri hose nta rusengero na rumwe rufunguyemo. Yaba ADEPR, yaba Gatolika, yaba Anglikane, zose zirafunze. Ubwo rero twifashishije urwo rwo muri Maraba. Ese ibyo bisabwa ntacyo mwaba mwarongeyeho nibura, ariko bakaba bataraza gusuzuma ngo babe babakomorera mu isengero? Zimwe na zimwe rero zigiye zibyuzuza, twiteguye ko bazadukingurira igihe nikigera. Yego. Okay. Wenda bazabikora nabo barabyumva, RGB irabyumva. Hanyuma se musore, brother wawe agize atya yizaniye umugore, kandi nawe urakuze, wowe ubwo ni ryari? Wenda kubiteganya mu myaka nk'ibiri iri imbere. Ariko urabona ko nubwo brother wawe yamuzanye afite inzu, yagize uti, ubwo nizere ko nawe amaze kubitegura byose. Ndiho ndabikurikirana. Yego. Kora wowe utuye kure cyane? Nanjye ntuye mu kagari ka Rususa, mu mudugudu wa Kigarama. Yego. Umurenge wa Kamegeri. Ubwo rero uyu muhungu ni inshuti yanjye cyane. Nkora ubukwe akaza kumfasha. Yego. Nagira icyo ngira nkamwitabaza akaza tugafatanya. Yego. Ubwo rero niyo mpamvu ubukwe bwe nabutashye numva nishimye. Yego. Niyo mpamvu nagarutse kugira ngo nze ndebe ko ubukwe bwagenze neza. Yego. Ni muri iyo mpamvu rero mubona twicaye aha ngaha. Yego. Ubwo naje kureba umuhungu wanjye ko byagenze neza. Viate. Yes, ngiye kukubaza ikibazo. Mu kanya uhoze uvuga ngo wigeze no kumbwira ngo ryari isezerano ry'Imana ko ibirori byanyu bizaba hit, bikamamara ku isi hose muri rusange. Koko ryari isezerano ry'Imana? Ndagira ngo usobanurire abantu ibyo bintu. Ni ukuri buriya ngerageje no kubwiza abantu ukuri. Hariho abantu benshi bazi ko Imana itabaho cyangwa inavuga. Yego. Ariko mpamya neza cyane ashidikanya ko Imana iriho kandi ikora. Imana iravuga pe. Yego. Ryari isezerano ryayo yuko mu bukwe bwanjye hazaba harimo kamera. Yego. Nari nzi ngo bizanyura he cyangwa bizaca hehe. Ariko nyine nanjye natunguwe no kuba usoza ubukwe nkabona nanjye ndi kuri YouTube, abantu bampamagara bambwira tuzi ko ubukwe bwawe buri kuri YouTube wana. Numva nanjye ndatunguwe, navuga ati ni rya rindi Imana yambwiye. Ubwo rero ntabwo nashidikanya, navuga sinashidikanya mvuze ko ari Imana yabivuze. Yego. Ni ukuri wasanga ari Imana yabikoze. Hanyuma se umugeni Francine, umaze kwibona wageze ku mbuga nkoranyambaga byagenze bite, wabyakiye ute? Tekinike byaragoranye maze ijwi rye ntitwabasha kuribona. Ubwo kandi nanjye nuko nahise mbasezera maze baramperekeza, abo bose n'abari bamperekeje, nanjye nitahiye. Nizere ko mwakanze like, subscribe kuri Kingdom. Njye nitwa Eric Rado.